Chéri, ko mbona watinze kubyuka, ndajya mu kazi ryari? Ah, umuntu aba yajyamiriye cyane, chéri. Okay, reka njye mu kazi, uwo mwana umwiteho. Ndaza kumwitaho. Ah, reka mpamagare na cya cyana kize kunsura. Kwishyura. Wansanze mu rugo se ko madamu yagiye ku kazi? Ah, karibu. Chéri, uyu munsi ubinkorere neza. Leta yanjye mba nanaremba nanasigaje, igomba kubikorera neza. Chéri, ni wowe? Chéri, ni njyewe. Chéri, waba uretse mbanze njye mu nzu, mbanze nkore amasafuriya ari mu nzu, kugira ngo utaza kuza kuyasitara imbyiro zikakujya. Yaho bakoze akazi kenshi, baba wavunitse, reka nze mbyikorere. Oh my day, irú ọmọ mo wá rèé torí Ọlọ́run. Eh, siko ibyo bintu bambwiraga ari byo? Iyi ndaya yaturutse amata, indaya ni wowe. Wanyumviye iyi ndaya ukuntu uri kumbwira mu rugo rwanjye? Umva mata, hano naje mu buryo bw'umugore n'umugabo, ntabwo naje mu buryo bw'indaya. Chéri, uzi n'ibindi? Ndagiye, utwaye twose ndatugusiga, usigare n'iyo ndaya. Reka ye. Ariko se man, iyo urebye iki gihugu cyacu mu bintu bigendanye n'indwara, ubona abantu bataragiye hejuru? Cyakoze icyaho ngaho n'ububeshyi gusa, uko mubona nawe agaragara nk'umwe mu bazirwaye. Zirwara, ariko ibyo uvuga urabizi? Uzi ko ndi umwe mu barwanya uburyo wafatwa n'izo ndwara? Yo Jesus, uziko niba bagiye kuva mu rugo nkwiye kinini wa shaka ko gutinda aha ngaha, ndi kubona amasaha ariko ari kuncika, kandi amasaha yo gufata imiti yageze. Nyuma y'iminota 5 ndatangira guhumeka insigana. Nese man, ko wirukanse nk'ugiye gutabara, habaye iki? Gihoresha, nyuma y'iminota 3 umusatsi uraba watangiye guhinduka ubwoya. Cyokoza sawa, nkuye muri iyi minsi umubiri wanjye uri gucumba nk'icyokezo. Nibutse yuko mfitanye na deal n'icyana, ahubwo kanze mpite nyihamagara tuhite tunahura. Mbega agahanya ngo karambiza icyuya! Cyokoza kuva nabaho nibwo nimaze icyaka. Ariko sha, mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi, ukaba uri hano i Kigali nkaba mbona umeze nkazo, wagiye bakakogosha ukasubira iwanyu? Ariko se bro, ejo niko mperuka twarahuye uri muzima, wahuye n'ikihe kibazo? Gihoresha, nahuye n'impanuka. Impanuka? Wambwira neza ikinyabiziga kijya kugonga umuntu kikagonga hagati y'amaguru? Ako ubundi se ndabiguhisha gute kandi uri inshuti yanjye? Man, ndwaye agatezi. Ngagaki umutezi wowe, ubundi se urabisha ngo ukire? None se man, ko mbona ugiye? None se uragira ngo ngume aho ngaho? Ngiye kwa muganga wowe. Ahubwo se man, sinumva turi mu nzira zimwe? Ndinda nanjye nze tujyane. Uretse gato, urankurikiye, sinakubaza impamvu ugiye kwa muganga. Kwa muganga ko hagiye abarwayi, wowe ugiye kumara yiwe? Gikoresha, nanjye agasida karamfashe. Agaki? Hari icyo utumvamo se? Agatsinga k'umuriro karamfashe. Vuga ko ari sida wowe, ubundi se urayishoweho ngo uyikire? Turagera kwa muganga ukongera kuvuga iryo jambo ndahita nkuhoma. Ese man, kwa muganga ko hajyayo abarwayi, wowe ugiye kumara iki? Akantu navuze nabi, man. Action nyine, subira action. Ko ni kugumya gutinda hano, amasaha niko ari kuncika. Dore amasaha ko ni kugumya gufata, ko ni kugumya gutinda ahangaha, amasaha niko ari kuncika n'amasaha yo gufata imiti yageze. Action. Action. Uraho chérie. Ariko uzi ko bari gufata? Nanjye ndi gufata Mwamugire n'umutangira. nyine. Nyine Action. vuba. Uzi ko ibi ari nabyo biri gutuma batishamo umuriro, mwana. Action. Kandi umenye ko nta niyo bacangiye. Ese kutavuga? Ngiye kuvuga ngo iki? Zibagira. Action.